Kimwe cyane ni kuri Soni Byose TV turi kumwe na Samuel agiye kuduha ijambo ry'Imana tubwirize. Reka tumwakire kuri Soni Byose TV. Karibu Sam. Haleluya. Imana ishimwe kuko yatugiriye neza. Ikaba iduhaye uyu mugoroba ngo tuganire ijambo ry'Imana. Amen. Dusanga mu gitabo cy'Itangiriro cyo 15. Yego. Umurongo wa mbere amagambo yanditswe avuga Aburahamu arimo aganira n'Imana ayibaza. Nawe ngo hanyuma y'ibyo ngo ijambo ry'Uwiteka riza kuri Aburahamu riza mwiyerekwa riti Aburahamu witinya n'ingengabo igukingira. Haleluya. Uzagororerwa ingororano ikomeye cyane. Amen. Aburahamu aramubaza ati arabaza ati Mwami Uwiteka uzangororera iki ko genda ndi incike kandi urugo rwanjye Eliyezari umunyedamasiko ari uzaragwa ibyanjye. Yego. Ahangaha Aburahamu yari yarahagurutse yumvise ijwi ry'Imana. Yego. Ariko igihe kigeze asubiza amaso inyuma abonye ibintu bitari gukunda, ageze muri 90 umugore nawe muri za 80 nta mwana nta rubyaro. Kandi Aburahamu yari afite isezerano yaravuganye n'Imana. Ariko igihe kigeze abona ibintu biramucanze birangasha byanze ajya kubaza Uwiteka abaza ngo Uwiteka bizagenda gute ko ngenda ndi incike kandi ninde muntu uzaragwa umutungo wanjye umugabane wanjye Eliyezari umunyedamasiko n'uzaraga umutungo wanjye. Bega biramuyobera. Ariko Imana irongera arayibaza, afata umwanya ajya kubaza Imana, bagirana ikiganiro. Baraganira, arayibaza arayiganiriza. Ageze ku murongo wa 3 aramubwira ati dore nta rubyaro wampaye kandi wavukiye mu rugo rwanjye azaragwa ibyanjye. Imana tugirire neza. Imana dufashe. Eliyezari Aburahamu ajyana ikibazo imbere y'Imana. Ajyana ikibazo imbere y'Imana kuko yari afite ikibazo. Yego. Yabonaga yari yaravuganye n'Imana, ibyo bavuganye n'Imana abona ntibisobanuka. Agira ikibazo ajya kubaza Imana, asubiza amaso inyuma ajya kubaza Imana. Abaza Imana ngo ubundi bizagenda gute? Ngenda ndi incike. Nta kintu mfite. Aho hantu hatinde wanjye nta mwana ndabyara. Aho hantu hatinde ndimo ndasaza. Aburahamu nta muhanuzi wamuhanuriye. Aburahamu yumvise ijwi ry'Uwiteka. Arangije ashira ubwenge ku gihe. Asubiza inyuma. Yibaza ibyo yavuganye n'Imana. Aratekereza. Yego. Abona ntago bishoboka. Aravuga ati aha nishobora kuba naravuye iwacu. Mbambeshye. Nshobora kuba atari Imana navuganye nayo. Yego. Aravuga ngo nkibereye iwacu muri uri nubwo hari mu Bakarudaya hari kwa data nta kibazo nari mfite. Ariko agira ubwoba aravuga ati aha nishobora kuba naravuganye n'Imana. Arabatereka nsubira inyuma nongere nge kubaza Imana. Asubira kubaza Uwiteka. Ati ni wowe twavuganye. Yampaye. Ni wowe wasezeranye nanjye wambwiye kuzamura ubyaro. Yampaye. Ni wambwiye kuzamura ubyaro. Harageze rero ngo natwe twongere dusubiza amaso inyuma. Niba waravuganye n'Imana koko ukaba ufite ibamye uko wavuganye n'Imana, ongera usubiza amaso inyuma ubaze tese koko urugendo ndimo ni wowe twavuganye. Ese ibi bintu magazemo koko ndi mu mugambi wawe. Imana tugirire neza. Imana dufashe. Bivuze ngo harageze murokore wakijijwe wakurikiye Imana neza, niba uzi ko ari Imana mwavuganye iby'Imana yavuze izabikora kuko Imana ntago igibeshya. Imana ijambo ivuze iraririnda yangiza ikarinda n'uwo yarebwiye kugira ngo izarisoze. Imana ishimwe. Aburahamu amaze kumenya neza ko Imana ariyo yavuganye nawe, umutima yawusubije mu gitereko ntiyongera kujarajara. None arahagarara aratuza arindira iki Imana yavuganye nawe. Yego. Igihe kiragera imyaka igera muri 99. Geze muri 99 Sara ageze muri 90 ngo Uwiteka aza kumugarukaho agaruka kuri Aburahamu. Ngabwira umugore we aramubwira ngo kindi gihe nk'iki uzaba utwite. Kindi gihe nk'iki uzaba utwite. Kandi uzabyara umwana w'umuhungu. Yego. Bivuze ngo ibintu Imana yavuze irabindi izabikora. Ariko Aburahamu wumve ko icyo gihe yari akiri mu bibazo, akiri mwishidikanya, adafite amakuru neza. Adafite amakuru yizewe, nicyo cyamuteye kujya gusubira inyuma ajya kongera kubaza Imana. Arongera agira kongera kubaza Imana yabaza ati ubundi Imana koko nibyo. Ariko nanyongera ngo muri 99 Imana yaje kugaruka kwa Aburahamu
isoza icyo yavuganye nawe, iramubwira ngo ni njye Imana ishobora byose. Yavuga ngo kindi gihe nk'iki nzakugarukaho umugore wawe Sara azaba atwite. Imana ishimwe. Umwana w'umukobwa. Kindi gihe nk'iki. Kindi gihe nk'iki. Imana ishimwe. Uzaba utwite ubyaye ufite umwana w'umuhungu. Bibiliya irambwira ngo uyu mubyeyi ngo ho yari ari mu nzu akibyumva ngo akubita agatwenge araseka. Ngo amaze guseka ngo baramubaza ngo usetse iki? Ngo kuko yumvaga bidashoboka. Ariko nanyamwe ngo muri 99 no muri 90 Imana icyo yavuze iragisohoza. Imana iragisohoza. Muri 99 na 90 icyo Imana yavuze iragisohoza. Imana ishimwe ntabwo igibeshya. Ntabwo Imana igibeshya. Nanyambwira abarokore bose rero bazi ko bavuganye n'Imana boye gucika intege ahubwo bagome kwisezerano. Kuko muri 99 na 99 Imana igigaruka igasohoza icyo yavuze. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Amen. Ariko Sam, icyatumye urosubira kubaza Imana ngo Mana ni wowe twavuganye kuko Aburahamu byari byamugendekeye bite, byari byatewe n'iki Sam? Aburahamu yarabonye ari masaza. Kandi abona umugore we nawe ari marasaza. Abona atangiye kugira kwibaza. Akeka ko ijwi yumvishije rishobora kuba atari iry'Imana. Yego. Ashobora kuba yarumvisha irindi jwi atarumvisha ijwi ry'Imana. Nicyo cyamuteye gufata umwanya ajya gushaka Imana, ajya kwiherera, afata igihe cyo gusenga, arongera abaza Imana. Imana ishimwe. Asubira gusenga abazimana. Asubira gusenga abazimana. Nuvuze ngo umuntu wese wavuganye n'Imana asubire gusenga abazimana amenye kariyo bavuganye koko. Abazimana neza kariyo bavuganye. Kuko urugendo rurimo byinshi biyobya. Urugendo rurimo ibintu byinshi bigoye. Kabisa. Urugendo rurimo ibintu byinshi bigoye abantu bakubwira ngo ni Imana ivuze kandi atariyo. Kandi atariyo. Harimo ibintu byinshi bigoye rero harageze ngo umuntu uzi ko yavuganye n'Imana asubire gusenga yongera afata igihe ayibaze neza imusobanura. Imuha amakuru y'imvaho y'amashira kinyoma. Kuko n'icyo Aburahamu yakoze muri 15. Muri 15 n'icyo Aburahamu yakoze. Icyo yakoze. Ngo yarigenzuye kuko mu gice umurongo wa mbere yavuze ngo hanyuma y'ibyo ngo ijambo ry'Uwiteka riza kuri Aburahamu mwiyerekwa riti Aburahamu witinya n'inyengabo igukingiye. Amen. Iramubwira ngo uzagororerwa ingororano ikomeye cyane. Imana ishimwe. Urumva ko hari hashize ikindi gihe. Hari hashize ikindi gihe. Yibaza ibintu arimo byamuyobeye yabuze inzira. Muri make ari murungabangabo. Ashaka rero uburyo ki ashirama kinyoma. Ngo mwiryo jororo Imana imusura mwiyerekwa ivugana nawe. Imana yongera isura abantu bayo Sam. Amen. Imana yongera isura abantu bayo. Harageze ngo Imana yongera isura abantu. Yongera isura abantu ko bacitse imbaraga. Yego. Hageze ko abantu bongera bakegera Imana bakayibaza. Bakayisaba ibimenyetso. Bakwiye kugendera mu kigare. Kuko abantu benshi babitse ibintu Imana itavuze. Yego. Babitse ibintu Imana itavuze. Babitse ibinyoma. Imana dufashe. Ariko kandi mu kuri dufite nuko ibintu Imana ivuze irabikora. Imana ibintu ivuze irabikora. Imyaka yabo ibihumbi yaba magana Imana irabikora. Imana ishimwe. Dusomye Bibiliya, ijambo Bibiliya ratubwiye ngo Dawidi yabaye mu ishyamba abamo imyaka myinshi. Ariko kuko Imana yari yamusezeranije ko azaba umwami, Sawuli aragumana mu rwanya, ariko igihe kigeze nubundi aba umwami. Kuko Imana yari yamubwiye ko azaba umwami. Ntago byamuje kuba umwami. Rero abantu nibakomere. Yego. Abantu nibakomere niba baravuganye n'Imana. Bahagarare ku cyo bavuganye n'Imana. Kandi izabikora. Imana izabikora. Imana ishimwe. Kuko no muri 99 yaraje isoza icyo yavuganye na Aburahamu. Amen. Muri 90 iragaruka isoza icyo yavuganye kuri Sara. Imana ishimwe. Imuha umwana w'umuhungu. Imana ihabwa icyubahiro. Ibaha Isaka. Imana ishimwe. Imana turagushimiye rero. Iri ni ijambo ryawe twumvishe. No wamamare nuhabwa icyubahiro. Tugomba gusubira imbere yawe tukavugana nawe iby'amashira kinyoma. Samu tumusabiye umugisha umugirire neza ni mu izina rya Yesu. Amen. Samu umuntu ashaka kuvugana nawe yakubona hehe? Ashaka yampamagara mfite telefone igendanwa. Nimero 0783 27 224. Murakoze cyane ni kuri Yesu byose TV twari ku ijambo rivuga ngo usubire imbere y'Imana wongere uyibaze. Yesu abaho umugisha naho butaha murakoze cyane. Amen.